Mu busizi bwe Rugamba yagize ati aba bana bo mu muhanda bagaragara nk'abatera shozi ariko bitaweho baba batera shema umuyobozi wa Centre Cecilia yahoze yitwa Fidesco Rwanda ikaba ari urugo rushinzwe kwakira abana dukora mu muhanda tukabazana kugira ngo dushobore kubafasha guhinduka mu mitekerereze tukabasubiza mu miryango kwiga bakarangiza bagashobora kuzibeshaho ubuzima busanzwe ikigo cyakira abana bakuwe mu mihanda yo mu mujyi wa Kigali Cecidar gifite imyaka 25 y'uburambe kikaba kimaze kwakira abana bo mu muhanda barenga 4,650 Iki kigo kikaba gifite uburyo bwo kwakira no gusubiza abana mu muryango bwiza kandi bunoze. Gifite ubushobozi bwo kwakira abana 70 icyarimwe. 70% by'abana bakiriwe basubijwe mu miryango yabo kandi banasubizwa no mu mashuri. Abambere barakuze bafitiye akamaro imiryango yabo ndetse n'igihugu. Ku bufatanye na leta umwana kurwa mu muhanda akakirwa muri Cecidar aho agororerwa mbere yo gusubizwa iwabo mu muryango hano akorerwa ibintu nkuko umwana bikorerwa mu muryango nuko tubifite wenda twabana 60 cyangwa 70 ariko umwana ahabwa nk'iby'umwana wese ahabwa mu rugo iwabo ifunguro aravurwa akagaburirwa akitabwaho akigishwa yewe tukarenzaho n'akarusho kubera ko kenshi n'abana baba barayoye nk'ibyabwenge bigasaba no kumufasha mu mitekerereze bigasaba no kumenya ibibazo ihuye nabyo kwesha aba bana bava mu muryango yabo kubera kubura urukundo kubera guhura n'ibibazo byinshi harimo ubukene bukabije harimo n'ibibazo bijyanye navuga n'amakimbirane yo mu miryango niho hashingiye ikibazo nyamukuru gituma abana bava iwabo hano rero bagahabwa ubuvuzi bagashobora noneho no gufashwa tugafasha n'imiryango yabo bagasubira gusubira mu muryango wabo ariko na nyuma yaho tukabakurikirana kugira ngo dushobore kureba ko uko bitwaye no kubagira inama n'ababyeyi babo mu 1992 Cyprien na Daphrose Rugamba bababajwe n'imibereho mibi y'abana bo mu muhanda kandi batangazwa n'ubukerebutsi bwabo mu kubitegereza nibwo we n'umugore we Daphrose batangiye ibikorwa byo kubitaho byaje kuvamo igikorwa cy'impuhwe cya communauté ya Emmanuel kivuka cyitwa Fidesco Rwanda ubu ikaba ikomeje imirimo yitwa Cecidar Centre Cyprien et Daphrose Rugamba umwana akigera hano turamwakira tukamwakirana urukundo tukamwakirana urugwiro tukamuganiriza tukamubaza amakuru ku buzima bwe niyihe mpamvu yatumye aza mu muhanda katubwira ibibazo yahuriye nabyo mu muhanda noneho tukajya gusura umuryango we binyuze mu byiciro 7 buhoro buhoro umwana afashwa guhitamo ubuzima bushya umwana iyo yakiriwe neza bakamugaragariza ko akunzwe bimuha imbaraga zo guhangana n'ibibazo bye Cecidar ifasha umwana mu buryo bwose haba mu guhindura imitekerereze ubwenge kubana n'abandi kwakira no kumenya guhangana n'ibibazo by'ubuzima Iyo umwana ageze muri Cecidar habaho no gusura umuryango we kugira ngo haboneke amakuru nyayo ku mwana kandi n'umuryango uzabashe guhabwa ubufasha ukenewe noneho iyo tugeze iwabo rero baduha amakuru nyayo ku mwana abaturanyi nabo bakatubwira ati wenda abantu barara barwana nta cyo kurya bagira niyo mpamvu abana babo bose nta nubwo wenda ari uyu wagiye gusa hari n'abandi bagiye iyo tugarutse rero hano noneho tuganira n'umwana ariko dufite ishusho nyayo y'iwabo y'abaturanyi n'abayobozi igihe umwana amara muri Cecidar kigenwa n'imiterere y'ibibazo bye
kuva ku mezi atatu umwana bashobora gusubizwa mu muryango we cyangwa bene wabo ba hafi Je suis un peu plus de temps. Je nsanga rwose umwana amerewe neza mbere yuko abantu bajya mu kigo cya Sesdari bari bafite uburere buke batiga neza aho yagereye mu kigo cya Sesdari rero bagize ubwenge babigira amanota meza baragenda neza inzu yari igiye kutugwaho imvura yatugeragwaga itunyagira mwe baradusuye barabibona baradufashije baradusakarira urugenzo yacu yigeze gushyira urugi rurashya tugura urugi turarukinga rwose turakinga ntabwo tukivirwa ikigo cya Sesdari cyatugiriye neza bene nkaba narabaye mu kigo cya Sesdari nkaba naratsindaga neza mbere nari mfite uburere bubi cyane ariko ubu ngubu narezwe neza mu kigo cya Sesdari nkabangejeje aho nsinda Sesdari nkabanyishimira murakoze turashimira Sesdari ibyiza yadukoreye yadukuriye abana mu mihanda sinabyo byonyine yadufashijemo yaduhaye ibyo kurya kandi sibyo byonyine yadufashije no mu bukene twari dufite tukaba tuyishimira murakoze Sesdari yanyweye mu muhanda akaba atsubiye mu muryango none ndayishimira ku buryo yanyweye mu muhanda. Sesdari yanguriye umwana mu muhanda yamuhaye imico myiza imimerere myiza iramungaruriye nanjye banyweye ahantu hanarindi habi atari hatekanye ako bangejeje ahantu heza hanakeye mu iterambere ndayishimira irakoze imbogamizi duhura nazo navuga iza mbere zikomeye ni iz'imyumvire y'ababyeyi tubona ko twebwe ko baturuka mu gihugu hose tubona rero twe turi bakeya mu by'ukuri turi nyine tubakeneye nk'abafatanyabikorwa badufasha kugira ngo bafashe imiryango kwifasha gukemura amakimbirane yabo gukemura ibibazo kw'umwana asubiye iwabo ibibazo by'umuvanyi w'igihari ni hahandi ntashobora kumarayo kabiri abana benshi baba baza barafashe ibiyobyabwenge navuga ko nacyo ni ingorane ikomeye cyane guhangana n'ibyo biyobyabwenge abana barafashe kugira ngo umwana asubire ku murongo yongera agororoke nashimira umuyobozi witeguye leta ko buduha umurongo wo gukoreramo kandi bukanadufasha ariko ndanashimira n'abantu badutera inkunga ku giti cyabo dufite abantu benshi bajya baza hano bakaza gusura abana bakabakira mu ngo zabo bakaduha n'ubushobozi navuga bufatika bw'ibikoresho bw'ibiribwa binyuranye nanashimira navuga n'ibigo bikora akazi nk'akacu ko tujya inama tukungurana ibitekerezo tugafatikanya kugira ngo turusheho kugera kuri uyu murimo mu by'ukuri utoroshye ndashimira by'umwihariko nanone navuga abamamburira ku mitwe dore Emmanuel ko bo navuga ko n'abantu bahora hano buri gihe n'abantu baduhuzaho umutima n'abantu yewe niyo dufite n'akazi runaka dukeneye gukora tubasaba bakaba baza nta gihembo badusabye bakadukora umurimo ushobora kuba ufite n'agaciro kanini cyane haba nk'inyigo runaka zijya zikorwa murakoze.